nitwa Nsabimana Mbarusha Jean Marivian ariko akabyiniro banyita Chacha ariyo gacha Chacha gacha artist gacha ushushanya doku dekora byose urashushanya ndashushanya nkandika nabyize kunyundo ndarangiza muri 88 mbone ko kazi nkora kugeza ubu ngubu nta kandi kazi kandi nkora niko nkora gusa wandika n'ibyapa cyane rwose ibyapa ndabikora ngashushanya abantu beza cyane unange wanshushanya express na gutinda hanyuma se ibintu by'ubuhanzi byo ko nakubonye bitabiri rushanwa byaje ryari kuva ryari nge kera nakuriye mu rugo rw'abakristo b'abapantekote data ari perezida wa korali yatwaga igihungu kera ariko bayihinduye Betania inde data yitwa Mbarushimana Andre yari perezida wa makorali yose hano muri Cyangugu ari na perezida wa korali ya gihungu none bayihinduye Betania mbere yitwaga korali gihungu ubwo rero data nyine yitabye Imana ariko nanjye ngo none natangiye kumenya ibyo gucuranga ku gitari zose zabikaga iwacu nkazikorogoshora nkazicokoza nza kubimenya kubyo nanga ncuranga muri korali iri muto cyane bakibaza umuntu gucuranga ari uwahenda umwana hari umuntu wakwigishije se nareberaga ku bacuranzi muri korali none nk'ibyo bari gukora nkabireba ngafata akabaho ngashyiraho imirya gutya naramaze ari imyenda yaje ifite tuno tunane twa tirete ngavanamo twa tirete ngashyira kunane ku gati none ngakora imirya ngacuranga none gitari nageraho ngamanira ibyo bari gukora abandi ubundi ufite imyaka ingahe 62 hanyuma ubu buhanzi se ko nabonye ucuranga neza nubwo baguhaye yesi imwe ufite gahunda yo kuba wabukomeza ahubwo nzarinda mpfa ncuranga nanaririmba nanahanga ugira indirimbo zawe se ndazigira hari indirimbo yashyize kuri radiyo Rwanda muri za 85 yitwa Mwambyaye Nzakwitura iki ntigitambukaho nize no kwishyira kuri radiyo abaturage gikorera hano hepfo kwituze ntigitambuka ariko sinzi impamvu none se usibye kuba byagarukira hano uhagize nk'umuntu ugufasha cyangwa ushaka kujya wicurangira hano Rusizi gusa cyangwa ushaka kuba wa umuhanzi nk'igisupusupu mbona ari umugabo ukomeye kandi umukuru nkawe naye ndashaka kumenyekana nk'uriya musaza twa Mukurarinda Alain mbona yamfasha kuko nyine mfite impano naranize daboro nzi gucuranga nzi gushushanya nanahimba nagitari ndazikora nazifabrika nk'izi ngizi nazikora ugeze mu rugo wanjye wasanga za gitari zihari zitarajyaho imirya umuvugizi se wungirije wa guverinoma ari Mukurarinda uvuze ufasha igisupusupu ubona ugezeyo warusha igisupusupu ukamwereka indi mpinduka bitewe n'uko igisupusupu acuranga ariko nanjye njyana yanjye ntabwo yabura naramurusha njyewe acuranga ibya gakondo ariko njye gitari nayikubita kandi zose ncuranga life njyenyine nshobora gucuranga muri orchestre basse accompagnement nkanahimba n'indirimbo no kuri vocale kuri stage nshobora kuririmba cyane rwose n'amajwi yanjye hanyuma n'iki wabwira noneho ari Mukurarinda igira ijambo umubwira aka kanya cyangwa ugira icyo umusaba sorry bo ndasaba Mukurarinda ko nanjye nyibuka akamfasha nanjye nkajya muri groupe nkajya ndirimba indirimbo zaba gospel zaba izihe zose ndiadapta zose gospel nyijyamo kuba ko numva nyikunda ariko n'izindi zose ndazikora cyane cyane ngushuranga indirimbo za kara hanyuze mu mahoteli hano kuri Rubavu bajya bahamagara ngacuranga bo no mu makwe nkagenda ngabakubitira akarimbo k'ubukwe ubwo nyine bakishima ariko ntabwo njya mbishyuza ngaho ugira akantu ucuranga noneho gatoya hanyuma tunasoza iki kiganiro Zaririmbye igitangaza
wa munyami babaro yakozi getse mani ubwo yambambirwaga ku musaraba igorigota ubwo yambambirwaga ku musaraba igorigota Yesu Kristo yabambwe ku giti Petero yabambwe acuritse Stefano yatewe amabuye Yohana karangwa mu mavuta n'izindi ntumwa zarenganyirijwe ubutumwa indirimbo isanzwe nimara nzamuza muzakara hanyu indirimbo isanzwe usanzwe ucuranga atari gospel ukunda ukunda I'm sorry. Usanganwa mundu shimishwa n'impuhwe zawe kubwiza uri kose uhumure dore ndabizi nyamwise mutangana mu nganzo niyabumwezi nzakuvugira imivugo vano yo kubaho uragahori gorora urabizi nakuhaje kandi nakwifuza kuzahura nura mugaba akagufasha eh nkaba nitwa Nsabimana Jean Marie Vianney mbarusha bivuze ko ufite n'abantu 9 ufite batatu abanye ni 9 batatu na abartiste barashushanya baracuranga abandi bandi bakora ibindi bindi reka tugushimire cyane murakoze cyane ni TV 1 TV 10 TV 10 sandwich TV 10 sandwich nyanyibona ngira ka televiziyo nyanyireba TV tennis urayikunda? Oh, ibintu nziza cyane ibiganiro binyura amatwi ewana. Ahubwo nuko ndaragira ngo njye mu ndebe ukuntu hasa nanjye mbatembere n'abaririmbye. Wifuza kuzagira muri TV 10? Cyane rwose ariko ntagera neza natiki. Natiki mfite nta kazi twabuze. Niba mbwiye ko urushushanya bakaguha amafaranga. Inangane ni cyangugu nta bantu babazana bazinye bya print baraprintinga kwandika bikazana ikibazo. Ariko tubona akazi da rimwe na rimwe tukandikira amashuri tukandikira amakoperative nta kibazo ubonye tike tike nyibonye nahita nshabuka nihuta cyane kabisa nkagerayo nkajya kubonana nabo baterankunga bakamfasha nkanabereka no kuri TV 10 nkagera nkereka sasa none ngakora imyitozo nkaza none ndi gukora ibitangaza mbereka ukuntu ncuranga bien